Uri ukamera. Nta kamera. Nta kamera. Ahubwo ndinde wo kudakamera. Urabihanagura. Ntabyo mpanagura. Urabihanagura. Ntandese. Urabihanagura. Ntabyo mpanagura. Urabihanagura. Gufata abakora ubucuruzi bufatwa nk'ubutemewe bwo kuzunguza mu mujyi wa Kigali ntago ari bishya mu itangazamakuru, ariko uko bwije n'uko bukeye aba bafatwa ntibahwemye kugaragaza impungenge bahura nazo zo kuba badafite aho bakorera, ndetse n'ibibanza ngo bikaba bihabwa bifite. Nge hari benshi nabonye nzi ko bafite ibibanza, hari na benshi nabonye, hari nuwo nabonye yarashinzwe kwishyuza irondo n'abamudugudu, ahubwo baretse gufata abazunguzayi bayifatira abo ngabo, sinzi icyo bashingiye. Nta muzunguzayi uzemererwa gukora, ese tuzabaho gute? Bavuze yuko umuntu bazafata bazamujyana igikondo, ese tuzabaho gute? Nimutuvugire n'ukuri. Ibyaje kuba gahoma munwa bikanababaza abaturage ku gica munsi cyo kuri uyu wa gatandatu tariki 9, ni umucuruzi wafatiwe ahazwi nka rabo na adresse, agafatwa n'imodoka y'isuku n'umutekano y'umurenge wa Nyarugenge, harimo abanyerondo daso ndetse n'abandi banyerondo batambaye impuzankano y'akazi. Ariko abaturage baza kubabazwa n'uko uyu muzunguzayi yafashwe akagaragurwa hasi kugeza ubwo bamurije iyi modoka babanje kumwambika ubusa buri buri. Nyuma yo kubona barimo gufatwa amashusho n'itangazamakuru, bamwe mu bari bari muri iyi modoka ntago banejejwe n'uko amashusho yabagiye agaragara, ibyatumye batwotsa igitutu ndetse bakanavuga ko ngo tugomba gusiba aya mashusho nubwo twababereye ibamba. Uri ukamera. Nta kamera. Nta kamera. Ahubwo ndinde wo kudakamera. Urabihanagura. Ntabyo mpanagura. Urabihanagura. Ntandese. Urabihanagura. Ntabyo mpanagura. Urabihanagura. Urira hari. Ntago nyurira. Kugira ngo ubyumve neza, ntago nyurira. Urabyumva neza? Winka banza unyumve. Ntago nyurira. Nibyo uvuga ngo ndasiba, ntabyo nsiba. Yego. Uri mu kazi kawe. Urabizi ko bisaba uburenganzira. Inde nsaba uburenganzira. Inde nsaba uburenganzira. Uri mu kazi kawe. Ndi mu kazi kawe. Ndi mu kazi kawe. Oh, okay. Ndarita y'akazi yawe. Rindira. Turamuzi. Turi mu kazi kawe. Ngo jya mu modoka. Turi mu kazi kawe. Nanjye ndi mu kazi kanjye. Papy. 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 Turi mu kazi kawe. Uri mu kazi kanyu, nanjye ndi mu kazi kanjye. Jama hari. Ntago njya. Ntayo mpanagura. Ntago mpanagura. Urashaka iki? Ntago mpanagura. Ibi byatumye tuvugana n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge ku murongo wa telefone Bwana Emingabo Nziza, aho yagize byinshi atangaza kubwa iki kibazo. Nta muzunguzayi bafatwa cyangwa se babuzwa gucuruza ngo bamufata bishaka, birashoboka hari n'abo babuza bagashaka guhohotera cyangwa se guhangana n'inzego z'umutekano, kuko urumva yuko hari imodoka y'umutekano, noneho bakamusaba yuko ava, bakamusaba yuko bamutwara akabyanga kugira ngo mbe wenda ko bamuterura. Gusa ubwo turabireba, ndaje nkurikirana uko byagenze. Ukuri ko ni kumwe n'uko nta abazunguzayi harimo ababyumva bagakurwamo bashyizwe mu masoko, twakoze uburyo bwose bushoboka bahabwa aho kuba bajya gukorera. Icyari kirimo gukorwa kitabwaho cyane kandi kiri mu nzira nziza yo gukemuka, icyo kubafasha no kubona igishoro ku bafite ubushobozi buke, ariko hari n'abafite ubushobozi bwo kuba bafite igishoro cyo kuba bakora, bakifuza gusa gukorera hariya mu mihanda, kuko yenda babona ko ariho haba amahirwe menshi yo gukora. Ubwo icyaba gisigaye ni uburyo bwo gukomeza gukora nk'inzego z'ubuyobozi n'iz'umutekano kugira ngo bakumire buriya bucuruzi butemewe bukorwa mu buryo bw'akajagari, hanyuma hakabonekamo ababyumva bakavamo bakumvira gahunda n'inzira bahawe n'ubuyobozi kugira ngo bakorere ahakwiye kandi hemewe, boroherezwe, birinde icyo ari cyo cyose gishobora kuba cyagaragaza uguhangana hagati y'impande zombi. Ibyo ni iby'abantu bagomba kugenda bakosora, ariko mu buryo ubwo ari bwo bwose bushoboka, budahutaje ariko bukumira ubucuruzi mu kajagari mu mujyi wa Kigali, ibyo dukomeje kubikora.
Abakora ubu bucuruzi ntibahwemye kugaragaza ibijyanye no gukubitwa n'inzego zitandukanye zirimo daso n'ababanyerondo, gufatwa nk'ahatari ikiremwa muntu, ndetse no kugenda bakubitwa inzira zose. Ibyo batahwemye gusaba ko ibi byacika irihohoterwa bakaba barikizwa. Nubwo ubona kugeza kuri uyu munsi wa none aho kugira ngo ibi bicika ubwo bigenda birushaho gukaza umurindi. BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papy. Turasubirayo mu muhanda, mu muhanda, mu muhanda, kandi niba dufata ntabwo tuzahagarara. Niho hari hadutunze, twebwe tugomba gusubira mu muhanda aho kugira ngo leta ibe yaduha isoko, noneho nibarangiza baze kuridukuramo. Ni leta imwe bose bari hamwe, ariko nitwumva impamvu rema ishobora gufata icyemezo cyo kuza gusenya ikintu akarere kashyizeho. Iri ni ryo soko ryari ryarubatswe na koperative ya Adarwa ikorera mu gakiriro ka Gisozi ho mu karere ka Gasabo, aho bavuga ko iri soko ryari ryaje ari igisubizo kubakoraga ubucuruzi bwo mu muhanda, ndetse nabo ubwabo uko babishimangira mu majwi yabo. Hano hantu hari hagiye kudufasha, twari dutangiye kubona amafaranga make make yo kudufasha n'abana bacu. None rero gahunda yari si iyindi, twebwe turagiye ni muture kure namba mudusubiza mu muhanda dusubireyo rwose. Urabona ko izi mari urumva na hano haruzuye agashoro nagiye kukaguriza mu bavandimwe, bangurije amafaranga, dufite amafaranga ya banki twagiye dufata. None ubwo ngubwo tuzabona gute? Harimo avoka, harimo imineke, harimo amapera, nibimara guhomba amaherezo azaba yayo. Banki tuzazishyura iki? Twebwe isoko niba Kagame yararitwubakiye akaduha nk'abazunguzayi mu muhanda, umurenge wa Gisozi musese ngo yakabibona, yajyaga kubitana imigeri nkatwe mu muhanda akatubwira ati ngiye kubategurira igisubizo cyiza cy'ejo hazaza, aza tubwira ngo isoko nahanga hari duhaye, none barangije kubera amatiku yabo bagiye kwadukura. Twe ntabwo twahava, ntibishoboka. Baduhaye ibi bisanduku byonyine turikingishiriza, ni 2020 twagiye dutanga kugira ngo dushyireho urugi. Abantu bagiye bubaka hariya ni 40,000 bari kububakira kugira ngo bakamanike. Ibihombo dufitemo ni byinshi. Bavuga ko baje gutungurwa no kubona imashini iza gusenya rino soko ryubatswe ubuyobozi bw'akarere bubizi, ndetse bakanavuga ko byaba ari igihombo kuri bo ngo kubera yuko baba basubijwe mu muhanda kandi bari bagerageje kwiteza imbere. Ni leta imwe bose bari hamwe, ariko nitwumva impamvu rema ishobora gufata icyemezo cyo kuza gusenya ikintu akarere kashyizeho. Twebwe kuri twebwe nk'abaturage bakorera mu hano, twe twari dufite ikibazo. Aba bazunguzayi barabirwaga bazunguruka mu isoko umwanda, bajugunya ibyo bintu byose abariye hose bakajugunya hasi. None twe twagize amahirwe tubona babubakiye isoko, bari bamaze kubashyiramo, bari kugenda babigisha n'abandi babakuramo babashyiramo hano. Tugiye kumva twumva mu gitondo ngo rya soko bagiye kurisenya. Urumva ko tuzacuruza imbaho, ducuruze n'ibiryo mu isoko n'umwanda, kandi leta idashaka umwanda. Ntabwo twibaza impamvu rema rwose iri kudusenyera isoko ntitubize. Baradusubiza mu muhanda nk'abandi, leta iratwizeye. Urumva umusaza Kagame aduhaye isoko, bararangije ngo nituze turivemo, ntabwo ibi ngibi bizabaho. Urumva turasubira mu muhanda ariko turashyingura b'inzara. Niba tureke dukore natwe, ntabwo tuva mu isoko. Urumva baguregereza badushyiramo tumenye ngo baradufunze, tuzahora twebwe kwa Kabuga? Ntabwo tuzahura kwa Kabuga. Ni mutubabarire rwose, Kagame yaduhaye amaseta, niba tureke dukore, niba dukuraho amatiku yabo, ntabwo twebwe tuza kugwa mu matiku yabo n'udukimbirane. Ibi bishimangirwa n'ubuyobozi bwa Adarwa, aho basaba ko icyifuzo cyabo batakabaye iri soko risenywa nk'icyifuzo cyarema ku ruhande rwabo. Kuba wenda ntabwo nzi niba ririmo isenya cyangwa ari urundi rwego ntazi, ariko urabibona ko byanga bikunze riramutse risenywe ni igihombo kinini cyane. Urabona amazu yubatse ahanga, ndetse nta nubwo ni igihombo cy'amafaranga, ngiye kubwanjye mbona ni igihombo cy'abarikoreramo kurusha wenda Nadarwa yashoye. Iri soko tufitemo imyanya 350, ariko abari barikeneye barengaga 350, ku buryo abantu bakomplaininga batarabona imyanya hano ni benshi. Nibaza ko rero ari igihombo cya benshi,
kurusha kwende cyaba igihombo cy'amafaranga adarwa yaba yarashoye. Isoko ryaje hano mu cyifuzo cy'ubuyobozi cyoko abantu bareka gukorera mu muhanda kwa kuntu usanga bacuruza imbuto mu muhanda, imyenda iki kugira ngo batangire babazamure buhoro buhoro baba bacuruza ndetse bacuruze mu buryo bw'umwuga ku buryo ejo bundi uzasanga bafite za tini namba nabo bagiye gukodesha handi abarumu nababo nabo bazahanga. Ni uburyo bwo kubigisha, ni uburyo bwo kubashyira mu mwuga w'ubucuruzi nk'umwuga bagacuruza nk'abanyamwuga profession. Ubwo twakoraga iyi nkuru, iyi mashini cyangwa se ikaterepirari yari gusenya yari igiparitse ntacyo yari yakora. Inzego z'umutekano zirimo polisi ndetse n'abayobozi batandukanye nabo baraha, ariko abazunguzayi cyangwa se abakorera muri iri soko bahoze mu buzunguzayi agahinda ari kose, bakibaza impamvu isoko rya kubakwa akarere kabizi rema ikaza kuri senya ntacyo igendeyeho, hakibaza kuvuguruzanya hagati y'ubuyobozi bwombi nimba bwaba ari leta ebyiri zitandukanye bikakuyobera. Iri soko riramutse risenywe byaba ari igihombo gikomeye kuba rikoreramo basaga 350. Icyo basaba ko ahubwo bakagombye gushyigikirwa, dore ko ngo hari n'andi masoko batunze agatoki ko yubatse ahafatwa nk'ibishanga, kandi ngo iri soko rikaba ryarubatswe rizwi. Icyifuzo cyabo bagasaba ko Perezida wa Repubulika ariwe wakabaye aza kubarenganura ku cyo bita amatika ari mu buyobozi bw'ubwabo. BTN TV mu murenge wa Gisozi wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papy.